Таму усяго у мяне адзін Mu Rwanda nari nzi ko nta bakobwa bahaba basa neza gutya, ariko gusa naje kubyemerera mvuye mu bukwe bwa Vestina ndetse na Idrissa. Twabonye abakobwa basa neza cyane bari bahari baherekeje Vestina, barangaje imbere na murumuna we Dorcas. Ni abakobwa n'abasore bari bambaye neza cyane, haba ku masura, haba ku mafoto, kuko rwose basaga neza cyane, haba mu myambarire yabo. Ndetse nk'umuntu wese, uwo ari we wese waba wageze muri buriya bukwe, dore ko buriya bukwe bwari yari limité, buri wese washaka kujyayo yajyagayo, ariko gusa akubaha igikorwa cyari kiriyo, akagira discipline nziza cyane. Gusa twagiye tubona abasore bambaye neza cyane ndetse n'abakobwa, dore ko yuko bano bantu ngo ikintu yagendeyeho ajya kubatora ni inshuti ze za hafi. Bano bantu mwibuke yuko aherutse gukora igitaramo cyangwa ikirori cya bridal shower cyo kwiyambura ubukumi, akava nyine mu bukumi, yangiza nyine akajya mu bugore, reka ariko upfa kubivuga gutyo. Aba bakobwa twarababonaga, ndetse ngo ni n'inshuti ze za hafi cyane cyane, kandi dore abangaba ngo buno baba mu Rwanda, ngo ntabwo yigeze atora hanze y'u Rwanda. Iki kirori rero cyari cyiganjemo ibyo kurya, ibyo kunywa, ariko gusa n'iyo umuntu yari kwigirirayo akirebera uburyo hateguwe, uburyo hadekoye, uburyo abantu baserutsemo bambaye neza, uburyo basaga neza, n'iyo umuntu yari kwitahirira ibyo ngibyo gusa atariye cyangwa ngo anywe, kuko byari ibintu byiza cyane bishimishije. Aho ngaho hari mu isaba, nuko nguko baje bambaye iyo mikenyero mu isaba. Bari bazanye umukobwa wabo Vestina. Aho ngaho bari baje neza neza rwose, bari mu isaba, bari bambaye neza cyane, yari imyenda myiza cyane. Bavuye mu gukwa rero, bagahita bajya no mu rusengero. Bahise baza muri salle kwiyakira. Dore uburyo baje bambaye rwose, bahise bahinduramo, bahise bambara amakanzu y'umweru, abasore bambara udukote rwose, udusute tw'umukara, dore ngabo. Bari baje muri salle, bari babakikiye, bakoze inzira, baza banyuramo baririmba. Nk'uko mwibibonye, byari ibirori bishimishije, ibirori binogeye ijisho, ibirori rwose biryoshye. Nk'uko mwabibonye, ndabizi mwaryohewe, ariko ndagira ngo nibize kurangira ahangaha. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri runo rubuga, ndagira ngo ukande subscribe, like na share ndetse comment, kugira ngo tujye tubana muri bino biganiro byanjye byose bya buri munsi. Njye mwari muri kumwe kuri mikoro banyita Joshua. Ndagira ngo tuze guhurira mu bindi biganiro mu kanya. Ciao ciao.